Sinema turahari. Mu gicuku c'ijoro ririmo amateka, hari ijwi rivuga rituje ariko kigahaguruka, kigasubira kumurika. Ababyeyi baraririye ejo hashize, ariko batwigishije kwihangana. Batubwira ko imizi idapfa iyo ishinze mu butaka bw'urukundo. Imisozi yacu iracyavuga, inzu zacu ziracibuka, amateka yacu aracyandikwa. Mwiriwe Claude. Niyo neza. Muraho. Amakuru ki? Wa mubyeyi we, nuko njya kudodesha utu dukweto tw'umwana yabuze icyo ajyana ku ishuri. Mpa ndebe. Mbwira rero ayo nca, ntumpende, ariko ntumpende kuko muri iyi minsi biba byarayoberanye. Nuru. Dore ubu naradodesheje birongera biracika. Zambara kangahe? Yose urama 2000. Amaye nka rero ye, ndayakura he? 2000 rwose. Reba hano, ndakubitamo ikiraka. Reba hano urubuto hano. Oya, rwaraciye. Nawe ko urabona ko nta hantu umuntu akura, imvura imeze nabi, mfite inote y'100, ngeragereza ni ukuri ko Imana abona icyo ajyana Urama kwiga. angahe? Inote y'100, abona icyo ajyana kwiga mu gitondo kwa ni ukuri kw'Imana pe, nta hantu nkora ni ukuri. Ubu se uru rumwe ndarudoda 50, uru nguru ndododera mirongo igice cya 50. None mbigenze? Rw'igihumbi, 1000 zose nzi kudodera, sibyo? None se urankopa? Uzazana ryari? Nta n'akaraka mfite, keretse ninyabona ku Ariko cyumweru ubundi gitaha. ufite umugabo? Reka da, ni njyewe njyenyine n'utwara. Umugabo yagiye hehe? Aha wamenya se mama, abagabo b'ubu ngubu niba bari yariharariye abandi bagore akabaharara akagenda, wa mubyeyi we, nari kumutangira koko koko. Ahubwo nuko wanakorera n'umugisha ukandwanaho rwose. Ubuze amafaranga ugiye kumpa ya nyuma ni amafaranga 500. Bitabaye ibyo ngibyo, ubwo ntabwo byavamo. None se ko nzayabona ku wa mbere, ahantu nkora akaraka? None ubu ndaburara njyewe se? Iki kiba cyanzanye Mfite hano. inote y'100 rwose, ni inote y'100 mfite. Pare wanjye, korera umugisha rwose, undengere umwana abone icyo ajyana kwiga mu gitondo. Pfa kuyamba cyangwa zize mu rugo. Ntoya. Eh. Nayazanye wa muntu w'Imana wakira. Yamenye Ahubwo kwigurira Imana agatabi. iguha umugisha. Uraza kuzifata? Ubwo Turi ku se kangahera? sinzaza kuzifata nayo nayabonye? Turi kuwa kane. Uzazifata, uzazara buri byumweru 2 nibwo uzaza kuzifata. Sibyo? Urakoze, Imana iguhe umugisha. Nawe buki. Yego. Tu ududino igiceri cy'100 koko. Ziduhindura intwari z'ejo. Culture Cinema ni inzozi zidapfa. Yewe, si ubundi bwakera, ariko se ko ndeba urugo rusa nabi we? Ni kwa mukobwa we, erega dore yicaye arimo aritononjera inzara koko. Urugo rusa gutya ubu se cyangwa se ni amaso yanjye se nahumye cyangwa ni ibitotsi bikindi mu maso? Nakubuye rwose. Ndavuga ngo fata injerekani uhite ujya kuvoma. Injerekani ntabwo nyibasha. Urayibasha igihe uyazanira, igihe uzira wayagera ahangaha amazi. Mbare rimwe kandi wagiye, ntumvugishe amagambo menshi. Ndavuze ngo mbare rimwe wagiye. Ntabwo nyibasha injerekani. Ndavuze ngo mbare rimwe wagiye. Injerekani nyibasha. Ariko ubundi ubwo ngubwo urimo urategeka nyakubwira, ninde ubwira ayo magambo angana gutya? Ndimo ndabwira mama, injerekani ntabwo nyibasha. Nanjye ndakubwiye nka nyoko, fata injerekani ujye kuvoma. Rwose injerekani ntabwo nyibasha. Ariko si ubwo ubundi nzana ikibanza se nkwereke ko nta mikino ufitanye nawe? Umuco wacu ni wo murage, tuzawurinda kugeza iteka. Iyo turirimba turi umwe, iyo tuvuga turi imbaraga, iyo twandika amateka yacu tuyandika mu mucyo. Culture Cinema. Ni ijwi ry'abatavuga, ni urumuri rw'abari mu mwijima, ni icyizere cy'ejo hazaza. Uraho Korode? Muraho. Yego. Makuruzi. Ni meza, nje kudodesha urukweto. Cyo ngaho rero ica bugufi umbwire. Yacitse hehe? Ndashaka ko ncishirizamo urudodo. Ese mwana ufite 2000? Ayo yose. Reka reka, nta 2000 mfite, ubu se ko ndiga nayakura he Korodoni? Wiga mu kangahe? Niga mu wa gatandatu. Ufite ababyeyi se? Aha, mbana na mama gusa. Papa wawe se? Basinze aho yagiye. Ko mbona unameze neza ra? Arakeye rwose. Mama aragabura. Rwose. Ubwo rero ubwo ari wowe ndaraguca n'ubuntu. Ariko ukazaza kunsura. Si byose. Ubuse Korodoni nzabona Uzasanga nagutekera ibijumba, nagutekera buri kimwe cyose nta kibazo. Ntabwo uzicwa n'inzara. Si byose. Nzabitekerezaho ngaho ndodera ako gakweto Korodoni. Uyu uzaza ryari ahubwo? Nzakubwira, abanza ndodere urukweto. Oya rwose nkikubona nahise nkukunda. Ubuse Korodoni umugore wawe ntago yanyica? Uyu mugore hari ahantu yagiye. Ntawe uhari. Ntugire Nubwo se ikibazo. asanze turi kumwe nava. Oh, yahuma ntugire ikibazo. Ninjye nyir'urugo. Ndamuyobora kandi ntago ajya anyobora njyewe. Sibyo? Ntugire ikibazo. Ndarudoda. None mu kanya uze kuza kurufata, ubwo turahita tunajyana no mu rugo. Ntugire ikibazo. Ntugire ikibazo. Kundodera urukweto gusa tujyane iwawe? Ubwo nta kibazo nyine. Reka ngende mu rugo, ndagaruka nje gutwara urukweto. Ariko ubundi witwa nde? Nitwa Kevin. Kevin. Ndumva mfite n'akazina keza. Noneho wowe genda, uragaruka uje gutwara urukweto, duhita tunajyana ujye no kunsura. Sibyo se? Gukora Imisozi yacu iracyavuga, inzu zacu ziracibuka, amateka yacu aracyandikwa mu mitima y'abana bato. Nubwo ari ibigeragezo, nubwo ari amarira menshi. Korodoni muraho? Muraho? Rwose. Muraho? Muraho. Narinje kureba twa dukweto rero. Ngize Imana amafaranga ndayabonye. Umwana amaze iminsi atajya ku ishuri, narinje kureba ko watudoze. Hariya nizi. Oya, ndabona ari turiya tw'umutuku turiya. Nibagiwe. Onyishyura. Ntasi ubu watudoze neza. Cyane. Ubu turakomeye. Zirakomeye rwose. Ntizizajya gucika. Mba nkurahiye. Ngongarurira. Ntugenda kugarura mama. Kirere aba ari n'amashyashya ntabwo aba yarapfuye. Urakoze. Hari 5 byose. Mbonye nayo guha indangamirwa. Kwihangana n'intwaro yacu, ubumwe n'imbaraga zidatsindwa, urukundo ni rwo musingi, umwana arakura akiga amateka, akamenya rw'igihugu cye cyavuye, akaririmba indirimbo z'umuco, akazisigasira ejo hazaza. Nta muyaga uzadutandukanya, nta magambo azaduca intege. Iyo turi hamwe turi urukuta rugabanywa n'ibihe. Culture Cinema, turahaguruka. Culture Cinema, turaharanira. Inkuru zacu zirimo imbaraga ziduhindura intwari z'ejo. Culture Cinema ni icyizere, ni inzozi zidapfa. Mu gahinda no mu bishimo turatsinda, ntituzacika intege. Hari amarira yaguye ku butaka ariko yavuyemo imbuto nshya. Hari ibikomere by'imitima ariko byavuyemo imbabazi. U Rwanda rwacu rwararenganye ariko ntirwacitse intege. Rwarahagurutse, rwongera rwiyubaka, ruhinduka isomo ku isi yose. Abana b'ejo baraseka, bubaka ejo hazaza heza. Mu mashuri, mu mihanda, bavuga ko amahoro adasubira inyuma. Ntituzemera gusubira inyuma, ntituzemera gutakaza indangagaciro. Umuco wacu ni wo murage, tuzawurinda kugeza iteka. Iyo turirimba turi umwe, iyo tuvuga turi imbaraga, iyo twandika amateka yacu tuyandika mu mucyo. Culture Cinema ni ijwi ry'abatavuga, ni urumuri rw'abari mu mwijima, ni icyizere cy'ejo hazaza. Haguruka mwana w'u Rwanda, menya ko uri igihangange, amateka yawe. Ese amazi yamenetse aha ngaha muri iyi nzu yavuye hehe? Kandebera cyangwa se injerekani yanjye yahirimye. Yabaye. Ko se uri ku rugi isa n'irugende ntibikira? Turebe uwo muntu nese si iyi nzu habirimo abantu bite se madamu? Ehe, ko ndetse umbereye mu nzu yanjye, uramara iki mu nzu yanjye? Ahubwo siri kubona ndi gukora iki nyine. Ahubwo se mviramo. Madamu, Ibi ni ibiki wawe. Izi ndabo nzaniye aha ngaha muri izi nzu zaturutse hehe? Zaturutse hehe? Iyi ndabo nzaniye amahanga, unambaye n'ubusa, unambaye n'ubusa. Mumaze gukora ibibazo ati we rero nanjye natangaye ku Dore umwana ibi sha. bintu bimeze Dore umwana nawe. Nanjye nagataga igituma utakinga. Urabizi n'ibindi. Jyana. Ubundi uvuye guhaha iki? Urabishaka iki se? Ubu si byajya kwasa n'abagore aha ngaha muri iyi nzu? Aha ngaha wazaniye abagore muri mu nzu yanjye n'abagatumye izi ndaya zawe ubazanye hano. Guma hano, ndagusenze burundu bidasubirwamo. Wowe iki, uransena mu nzu yanjye, uransena mu nzu yanjye. Sha, reka ngende. Genda. Urumva? Genda, genda, genda. Reka genda. ngende. Genda. Amateka yacu aracyandikwa. Mitima y'abana bato, nubwo ari ibigeragezo, nubwo ari amarira menshi, hari ikintu kiracika. Umuco wacu uracyabuza. Kace Sinema, turatsimuka. Kace Sinema, turi umwe. Inkuru zacu ntizizima, zivuga ubuzima bwacu bwose. Kace Sinema. Mubwire ubuse chéri wanjye, ubuse chéri araza ryari koko? Mana, uwampa chéri akaza nkabimutekereza, akagahinda yenda kanjye kashira, yenda akagahinda kanjye kashira. Mana, akagahinda mfite. Yego chéri, wiriwe? Kuri kuvuga ishasha bya dore. Wabona n'iki? Ni wa mukobwa wanjye wananiye, wa mukobwa yarananiye, wagahinda kenda kuzanyica. Wagahinda karanyica. Yakunaniye. Icara, icara mutware mwiza. Ngaho mbwira. Wicaye mutware mwiza. Mbwira rero. Umukobwa wanjye yarananiye. Kubaha ababyeyi ni ishingiro, kwihangana ni intwaro yacu, ubumwe ni imbaraga zidatsindwa, urukundo ni wo musingi. Umwana arakura akiga amateka, akamenya rw'igihugu cye cyavuye, akaririmba indirimbo z'umuco, akazisigasira ejo hazaza. Nta muyaga uzadutandukanya.